isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Profete Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro, by'umwihariko kuri uyu munsi kuwa gatatu. Ndagira ngo dusengane kuri kino gicaniro mu ijambo ridasanzwe. Haleluya. Ndabwiwe ngo nta kiguhagarika, nta n'ikizaguhagarika. Wumva gufite ubwoba ibyaguhagarika cyangwa se ibyakunaniza mu rugendo rwawe watangiye cyangwa mu nzira zawe. Uwiteka arantumye ngo nkubwire ngo nta kizaguhagarika, nta kigomba kugutera ubwoba. Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Haleluya. Turasoma muri Yosuwa ibice 10 umurongo wa 8. Ijambo ravuga ngo Uwiteka abwira Yosuwa ati, ntubatinye kuko mbakugabije, nta muntu wo muri bo uzaguhagarara imbere. Haleluya. De la sokita melonge miskai. Iri jambo ryakire mu mwuka wawe, iri jambo ricakire, iri jambo rigendere mu munsi wa none. Ntawe ugomba guhagarara imbere y'impano yawe, ntawe ugomba guhagarara imbere y'akazi ukora, ntawe ugomba guhagarara imbere ya famiye yawe. Umugisha wawe ni uwawe, nta kigomba kuhagarika, nta kigomba kukumira. Ndasenze ngo imbaraga z'Imana zigutwikire, ndasenze ngo amavuta y'Uwiteka kugote mu buryo ubu ndetse n'ubundi. Ndimusenga hari imbaraga zikuzaho, ndimusenga hari amavuta gutwikira. Ntiwongere gutinya ibyakunanizaga, kuko Uwiteka akumanuriye imbaraga idasanzwe. Uwiteka asenye ibyari bugusenye, Uwiteka yambuye imbaraga ibyari kukwambura imbaraga. Witinya ngo ntawe uzaguhagarara imbere. Imana iguhaye ububasha, Imana iguhaye ubutware hejuru ibyari kugiraho ubutware, hejuru ibyari kugira imbaraga ku buzima bwawe. Ntutinye, Uwiteka ari mu ruhande rwawe, ahagararanye nawe nk'intwari. Ngo ntabwo uzatsindwa. Ndarekuye imbaraga z'ubuhamya, ndarekuye imbaraga z'ubutsinzi mu mubiri wawe, mu buzima bwawe, mu biganza byawe, mu byo ukora byose. Haleluya. Imana iguhaye imbaraga zituma ntawe uguhagarara imbere, zituma nta kiguhagarara imbere. Imana y'amahoro iguha umugisha. Reka nkubwire ngo uhabwe umugisha kandi ugume muri aya mavuta, wowe n'abawe. Imana y'amahoro iguha umugisha. Reka nkubwire ngo nakupenda sana. Amen.